hoya uriya muhungu rero aratunguranye yari wa muntu udakunda kuvuga cyane mu kigo ari mutoya yize nari iwacu muri IPRC natwe yanadusebeje buriya IPRC nanjye niho nize kaminuza urumva 2000 twari tuzi umunyamideli uzwi sibyo yahereye hasi arazamuka azamuwe n'igihugu ibaza ahantu president yamera kwambara umwenda wawe abanakuze abakwamamaje birenze abanagufitiye icyizere cyane ariko ukikora ukicara hasi ukavuga ngo ngewe nanga Perezida Paul Kagame nanga inkotanyi muri rusange bira bintu byambabaje kuvuga ahantu adusizera avuga ati wenda bataba banambeshye badahita batwica aragenda arara bamushyira ahantu barakaraba ararya agira ate abona na amahoro aravuga ati ngerera hano narindi kumwe n'iki n'abandi bantu aragaruka rero ndabyibuka ngewe hari umusore muremure w'igikara w'inkotanyi wamaye akaboko gutya nyina nzamura ankura aho hantu tuvamo baratujyana turakaraba turarya ubuzima burakomeza ibyo ni ibikorwa by'inkotanyi wowe utakibagirwa ngo nzisebye noneho umuntu akicara hasi akavuga ngo nge nanga inkotanyi ngo kubera yuko ngo bafunze papa wawe ko tuzi ko hano muri ubu bakibavuga ndetse n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu buravuga ngo urubyiruko muherereye uhe ko mutavuga ndabamenyesha ngo nge nitwa Nyabugogo ni wa mukunzi wanyu ni wa mufana wa peri aho muri namwe muvuge banyakubahwa barabyemeye muvuga bavuga kuri Twitter mubazimye bafite umunwa natwe dufite umunwa birasaba iki nta kindi umunwa kunywa amazi no kurya nta kindi ibyo kurya turabifite turahinga hari kindi nta kindi vuga ngo nyakubahwa Perezida wa Repubulika aho uherereye turakubaha yego sibyo wongereho ngo batura Rwanda aho muherereye muri nshuti zacu ikindi mwongereho ngo twarababaye nanone tubahaye ikaze mu biganiro byacu mwese mudukurikira aho muherereye hose mu mpande enye z'isi ku migabane igiye itandukanye reka tubabwire ngo nimugubwe neza nimba utameze neza reka tukubwire ngo nagahora gahanze kandi ibyo tubona bizashira ibyo ubayemo bizashira twibere mu mahoro kuri screen yawe uri kuhabona umubyeyi mwiza cyane asi kuganira neza cyane ngewe nitwa City Hunter ndagushimiye ko wakoze subscribe rero kuri Baju TV show Imana iguhe umugisha mama Baju uraho neza agata uri murasa neza pe ndavuga ngo abagabo banyu nibazankubite himba batajya babibabwira baje babimenye amahirwe babihisha inyuma ya kamera ntago bakumenya ati usa neza bari abantu bigeze gupfa ngo akarindaza undi nawe apfa nyine umwe yatahanaga irindazi niyaritahana undi nawe bapfa ko atakimuhamagara sheri avuga ngo yewera bashaka umuntu ubungara avuga ati wowe irindazi jya uricyura urebe ko batakwita sheri rero bagabo namwe bagore mwubahiriza inshingano zanyu ibyo ni nka bya bindi hari umumama wigeze kuvuga ngo iyo umugabo afite amafaranga iyo atashye bamwita dadi umugabo ufite amafaranga yageze mu rugo bamwita dadi ariko iyo ntayo bamwita iso mujya gukingurira iso yaje okay rero tugiye kuganira hagati ariko twihanganisha abantu babuze ababo muri jenoside yakorewe abatutsi umwaka w'1994 tuvuye mu bihe rero by'iminsi 7 yo kwibuka kandi nanone dukomeje urugendo rw'iminsi 100 rwo kwibuka turacyari muri ibi bihe buri munyarwanda wese ashishikarijwe guhumuriza no kuba hafi abagizweho ingaruka na jenoside yakorewe abatutsi kandi nanone amashami yashibutse reka tuyabwire ngo twibuke twiyubaka twese twirinda ingengabitekerezo twubaka igihugu cyiza
yego rwose. ariko muri rubyiruko bikomeje kugorana. Birimo biragorana. Nawe wabibonye? Nabibonye rwose. wowe uri kubibona gute iyo umuntu asebye igihugu cyamubyaye? Ubu muri iyi minsi ngewe buriya sinjya nkunda kwivanga mu bintu birimo politike cyane, sinjya nkunda kubyivangamo kubera yuko buriya nta mategeko nzi, kandi buriya utazi amategeko ugenda gakeya. Ariko hari umuntu wambabaje, numva byanze bikunze nanjye ndi bumuvugeho. Hari umuntu bita Moses Mashoni, ni umunyamideli twese turamuzi, yatinyutse arahangara, yarenze ubuhanzi ahangara umukuru w'igihugu. yarengereye hahandi nanjye numvishe byambabaje. Sinjya mpfa kuvuga ku bintu nk'ibi, ariko nababaye pe. Nimba umuntu ari umuntu twari tuzi w'umunyamideli uzwi, sibyo, yahereye hasi arazamuka, azamuwe n'igihugu. Ibaza ahantu perezida yemera kwambara umwenda wawe, abanakuze, abakwamamaje birenze, abanagufitiye icyizere cyane. Ariko ukikora ukicara hasi ukavuga ngo njyewe nanga perezida Paul Kagame, nanga inkotanyi muri rusange. Biriya bintu byambabaje, ndavuga ngo nanjye rero ntago ndi bugende ntavuzeho, kubera yuko yateye ibuye ku karere. Ntago uriya mugabo azi ahantu inkotanyi zatukuye. Wenda tuvuga ko jenoside yabaye ndi umwana, nari muto pe, imyaka 5, ariko hari ibintu nzi, hari ibintu nzi atapfa kwicara hasi ngo apfe gusiba abihonyore. Hari ahantu tuzi muri rusange abanyarwanda inkotanyi zatuvanye. Ariko ngewe ku giti cyanjye, ngewe naguha nk'ubuhamya butoya, sibyo? Ngewe muri jenoside urumva nari umwana, yewe urumva nabonaga n'umuntu bamurashe nkabona aratembaga, ariko simenye ngo nibiki, nkagira ngo ni za filime twirirwa tureba muri televiziyo. Kubera ko kera twebwe mbere ya jenoside twabaga hari Kimisagara, twari dufite kaga televiziyo bitaga Ntwari Bura, ariko twari tuzi nyine kureba televiziyo, hari n'abasirimu. Ariko nje ndabyibuka neza, wajyaga ukabona umuntu wari uri imbere yawe aragaramye, nyine ntumenye ngo agaramishijwe n'iki, uri umwana ntago uzi iby'amasasu, urumva. Ariko ngewe ntago nshaka kuvuga ubuhamya bwanjye kuko ibyinshi nta nubwo mbizi neza, urumva nari umwana sinagenda precisa. Ariko nje nibuka neza yuko hari umuryango umwe waduhishe. Bavuze ngo ni jenoside, nkarebera mu madirishya nkabona hari abantu twari duturanye bitaga Banyiramenyo, mbona babatemye bapfuye. Ndeba hepfo yacu, mbona igipangu cyari gihari bagitwitse, nyine twumva ngo bariho barica abatutsi, ariko ntago twari tuzi ngo ni ibiki. Urumva ngiye nari umwana ndi mutoya. Noneho hari umuryango rero twagize amahirwe uraduhisha. Wambaza ngo ahubwo waduhishe he? Wabahishe he noneho? Nuko ngo urabona kuba wari ufite toilette, sibyo? Ukajyamo hagati na hagati, ugapangamo imitumba y'ibitoki bakase. Noneho bagasa nkaho bayipimiramo hagati, bagashyiramo imitumba. Bamara gushyiramo imitumba mukururuka mukicaramo, urumva. Mwamara kwicaramo hasi hahandi hejuru kuri beto, toilette barayisenye. Bamaze kuyisenya, noneho hagasigara akantu k'akenge gatoya muhumekeramo gusa. Noneho bacukura indi toilette, baravuga ati iyi ngiyi yaruzuye. Ninjoro bajyaga baza nyine bakatuzanira utuntu two kurya. Ariko ku manywa nta muntu wabaga uri kureba iyo toilette, nta wayirebaga kuko bavugaga ati yaruzuye. Hakabaho iyindi bahise bacukuyera yo guhita bajya bakorera. Urumva toilette n'ubundi yari isanzwe ikoreshwa ntiyaburamo inyo, urumva. Nuko ngo zarazamukaga aho mwicaye nyine, zikaba ziriho zigenda zibagendaho, urumva. Noneho ubwo buzima twabubayemo ntago nakubwira ngo twabumazemo amezi angana ate, ntago mbyibuka. Ariko nimugoroba bazaga, kubera ko umuntu wari uduhishe yari afite ukuntu
akorana n'interahamwe nka nimugoroba nka ninjoro nka saa 4 saa 5 bajyaga badukuramo bakatubwira ati muhinura amaguru bakadutembereza ahantu hatoya bakarongera bakatugaruramo urumva ubuzima nk'ubwo ngubwo ukarara wumva inyo zikugendaho uri umwana ntuzi ngo uri murazira ibiki ariko nge ndibuka neza igihe cyarageze baraza baratubwira ati rero ati ibintu byakomeye ati twe tugiye guhunga ariko mwebwe ntituri bubahungane avuga ati se biragenda bitatu mwebwe muraguma aho ngaho inkotanyi nizo zamaze gufata igihugu zizaza zibavane yego urumva nyuma yaho umwe yarasohotse aravuga inzara yaradukubise nyine hashize nk'iminsi nta uryo urumva badoga ibiryo ninjoro hashira iminsi umwe aravuga ati jewe mvuyemo nishaka mfe ngiye gushaka icyo kurya amaze kuvamo yaragiye akubitana n'abasore b'inkotanyi baramubwira ati bite tingiye uri gusahura ati wapi ndi gushaka ikintu cyo kurya ati bite byawe hanahe ko we utahunze ati ngiye bambwiye ko nzategereza inkotanyi urumva baramubwira ati caha ngaha tugende baramujyana ariko yanga kuvuga ahantu adusize aravuga ati wenda bataba banambeshye badahita batwica aragenda ararara bamushyira ahantu barakaraba ararya agira ate abona na amahoro arababwira ati ngiye rero ahantu narindi kumwe n'iki n'abandi bantu aragaruka rero ndabyibuka njyewe hari umusore muremure w'igikara w'inkotanyi wamaye akaboko gutya nyina nzamura ankura aho hantu tuvamo baratujyana turakaraba turarya ubuzima burakomeza ibyo ni ibikorwa by'inkotanyi wowe utakibagirwa ngo nzisebye noneho umuntu akicara hasi akavuga ngo nge nange inkotanyi ngo kubera yuko ngo bafunze papa wawe ko tuzi ko hano muri uru Rwanda hari inkiko dufite abacamanza dufite abashinjacyaha dufite abametere sibyo byanze bikunze papa wawe yahuye n'urukiko ntiyahuye n'urukiko se akaburana icyo cyaha yaburaniye kikamuhama bakamufunga urumva aricyo cyafata ukavuga ngo muri rusange jewe nanga inkotanyi nanga perezida none se perezida hari uruhare yagize mu cyaha so yakoze wowe nk'uko ubibona bamwe bari kuvuga ngo uyu muhungu wasanga yasaze oya banavuze ngo wenda ngo wasanga ngo bamuhaye amafaranga ngo abazungu ngo asebye u Rwanda ariko se amafaranga yarenga kuba umwana umuntu n'umuntu mukuru si uruhinja sibyo icya kabiri yari afite ubushobozi yari ari ku rwego ruri hejuru abantu bose bubaha yego wenda hari ubwo yagiye avugwa ngo ubutinganyi ibiki akagenda avugwa ibintu bitandukanye sibyo hari n'igihe bavuze ngo yafunzwe nyuma bavuga ngo yagiye hanze ibyo ni ibintu byagiye nyine bitakara mu matwi y'abantu ariko twese tukavuga ati rakuriya ni umukire turamuzi n'ejojo bundi hazongera asubire ku murongo neza ukumva nyine nta byacitse kuko muri business ntago habura amagambo ariko ntago umuntu yatekereza neza ngo yicare yumva ukuntu uyu mugabo yicaye hasi akavuga ngo yanga president ngo yamufungiye papa yego icyo ni ikintu wavuga ngo nange inkotanyi ikibazo rero gihari muri iki gihe ikintu namaze kubona mu myaka 31 tugezeho abantu baracyafite ingengabitekerezo iteye ubwoba banayishyize mu bana rega si uwo gusa hari n'undi bita Mugirene yitwa Aristide afite yitwa Mugirene TV afite channel yitwa Mugirene ni umwana ukiri muto yawumvisha amagambo avuga ku gihugu ububona nyine yuko afite iyo soko hanyuma se ahubwo uriya mwana w'umukobwa w'imyaka 23 witwa ngo Karitasi muhawe n'Imana wowe waramubonye hari umwana w'umukobwa witwa muhawe n'Imana Karitasi yakoraga akazi ko mu rugo hariya Kicukiro urumva nuko bavuga ngo yanditse kuri stati ye aravuga ngo mwebwe ngo bibuke ngo abatutsi ngo ni nyenzi ngo bazapfe bashire ngo ahubwo ngo wanzajya yibuka abahutu kandi urumva noneho ngiye ikintu cyanteye impungenge afite imyaka 23 urumva na jenoside yabaye atanariho avutse ejo mu gitondo yarabyonyeje rero
ni ukuvuga ngo gusa nahoze ndeba amateka ye nsanga ngo mama we yapfuye ngo ari mu myaka 5 akoca amashuri ntiyigeze yarangiza n'aya primaire akora akazi ko mu rugo aho yakoraga ngo akazi ko mu rugo yari ahamaze imyaka irenga 5 urumva yari umukozi wizewe kuko na nyiraburo yaravuze ati njyewe natunguwe no kuba uyu mwanya nayanditse kuri stata ya magambo ngo inyenzi bazazica zishire ngo we ngo azajya yibuka abahutu umwana w'uruhinja ungana gutyo urumva rero ikibazo gihari hano mu Rwanda nubwo tugenda tubona imyaka yicuma abantu bagenda twigisha ndi umunyarwanda harimo ikintu kirimo ndani ntago bakumva ukuntu umwana w'imyaka 23 utanaze jenoside utanaze yo biva niyo bijya yakavuza ayo magambo akabisembura akanya akaba ari mu maboko ya leta yari irimo mubaza ati bite byawe nuko ngo we yabivuze gutya ku itariki 7 tutangira icyunamo noneho amaze kubivuga abantu abishyize kuri stati inshuti ze zanga kubyihererana zirabivuga biramukurikirana kandi ubu tuvugana urabizi kiriya cyaha iyo kiguhamye uhanishwa imyaka hagati y'5 kugera kuri 7 n'ihazabu y'ibihumbi 500 kugera kuri miliyoni urumva namara gufunga iyo myaka igera muri 5 cyangwa 7 yari umwana w'umukobwa w'imyaka 23 azavamo afite imyaka ingahe si muri 30 hari ubwo yize hari ikindi kintu cyamurengera cyazamuka nta n'umusore wapfa kumwenyera nta wamutereta none se ubwo urumva ari ubwe yishubije inyuma ari n'abanyarwanda muri rusange arabaroze sibyo urubyiruko rukiri rutoya dutekereza yuko twicara twigisha kuko muri ibintu byose kera bajyaga bavuga ngo ibintu byisha abantu babyigiraga ku mashyiga mu cyaro nimba utabizi wenda hari ukuntu abantu nta matara yabaga mu cyaro noneho urumva inzu ntago yabaga ibona noneho rero nimba mwataramiye mu rugo akeshi mwataramiraga hehe ku mashyiga kuko muracanye niho haka noneho mukavuga ati ntago turi bujye gufata petrole ngo tuyicane tutarajya kurya bakavuga ati rero turaba twicaye ku mashyiga turajya gucana udutadobe igihe cyo kurya n'ikigera rero abantu benshi bigiraga ku mashyiga ugasanga bya biganiro biri hahandi ku mashyiga banavumbitse akajumba agatoki nibyo abantu babaga bazi ubu rero muri iki gihe ayo mashyiga ntago tuyagira ariko dufite ibintu byinshi twigiraho n'izi mbuga nkoranyambaga abantu bazigiraho sibyo ariko hari icyo nshishikariza n'ababyeyi nibicaza abana babo babasobanurira amateka nicyo nashaka kubaza ngo ababyeyi noneho muri kubyirura mu bigenze gute babikore gute nk'ubu iyi vacances umwana ashobora kuyizamo akaza akirebera filime akirebera ibitento urabizi tuba dufite amabonoma ntazanamenya ngo habaye iki ngo kuki twagize vacances kubera iki habaho icyunamo akaba atazi iyo biva n'iyo bijya sibyo nitwicaza abana bacu nituganiriza abana bacu nimba isaha yo kwibuka igeze hari ukuntu habaho live ku itariki 7 urabona bashyiraho live kuri televiziyo y'u Rwanda shyiraho televiziyo y'u Rwanda babwiye ati mwese nimurebe iki kiganiro nimuve mu bitende murebe murebe ibi biganiro nimba ari ugusoza vuga ati uyu ni umunsi wo gusoza akurikirane bya biganiro noneho amenya iki amenya amateka yabaye mu gihugu amenya ati umuhutu yari iki umututsi yari iki ese ibintu byagenze gute byatangiye gute abantu bicanye bate bapfuye iki sibyo abisobanukirwe nimba bisobanukiwe nta hazahera ajya kuvuga ibyo bintu sibyo ariko ikibazo gihari nuko abantu bicara ya mateka bakayima abana babo cyangwa rero n'uyaboneye umwanya akayavuga yagoretse ntayavuga akayavuga aca ku ruhande ntayavuga ya nyayo uko ibintu byagenze uko ibintu byakozwe niba abantu nibahereza amateka abana babo cyane cyane urubyiruko ntago ruzi ngo ibintu byagenze bite natwe twapfutse mbere hari amateka twisanzemo ariko utazi ngo byatangiye gute urabizi kera bakuru bacu bajya babitubwira mwicaraga mu ishuri bakavuga ngo abahutu nibahaguruka abatutsi nibahaguruka umwana agakura azi ubwe azi iki
ubwoko bwe kubera ko mu ishuri baramuhagurutsa ariko ubu ngubu turi iki turi abanyarwanda twimitse ndi umunyarwanda umwana namenye ndi umunyarwanda amenye icyo ari cyo amenye n'aho yaturutse amenye n'amateka mabi ibya mbere byateye abone yuko ahubwo akwiye guharanira ibizabyara amateka meza apana kwicara ngo umuntu bamuguza amafaranga ngo avuga ibintu ntabwo ibyo bintu amafaranga umuntu yaguha ugaharabika leta yacu niyi ni nkanga ahantu inkotanyi zatuvanye twirirwa naho zidukejeje mu gihugu cy'amata n'ubuki niko twavuga kugeza aka kanya ino segonda hari aho twavuye imfubyi twarize sibyo twaravuwe ubuvuzi buroroha umwana akavuga agakura nta hepfo nta ruguru akisanga mu ishuri minerevare ihari twe twize kuri minerevare za leta njye nihereho urumva ariko nuko ngo nanjye ubwanjye nisangaga mu ishuri bakambwira ati minerevare irishyuye inifomu ngiziriya amakayi ngariya sibyo n'ikaramu birahari wenda ibindi bindi nawe ntiwabura ukuntu bigenza ariko ndumva mu ishuri wicayemo minerevare yishyuye ufite umwambaro w'ishuri n'amakayi n'amakaramu ntabwo wananirwa kwiga ubwo se wahera hehe uvuga ngo iyo leta ngo ndayanga nuriya mugabo uriya navuzeho ngo ni Moses ntago yakarengereye hariya yateye ibuye ku karere nawe ikigaragara jenoside yabaye akiri muto yari mutoya yize nari iwacu muri IPRC natwe yanadusebeje buriya IPRC nanjye niho nize kaminuza urumva 2014 niwe wabaye umuntu yatwaye umudari muri IPRC mwariganye buri yize imbere yanjyeho gato ariko urumva nawe ntago yari umuntu mukuru urumva umuntu ukiri urubyiru wenda yarenze 35 arimo hejuru ariko aracyari mutoya ntago rero ntago yiyibagije ntago yibagiwe ibyabaye ntago numva rero ikintu umuntu yaguha ngo ujye gusebya umuntu wakugaburiye umuntu wakwamamarije ukagera ku rwego uvuga ngo nimba haba ikintu cyamubabaje ngo kuba ngo yarambitse ngo perezida gusa ibyo bintu urumva ibyo bintu bifatika urumva ahantu igihugu cyacu kiriho kigenda gisubira kandi umuntu abazi yuko amateka twagize twebwe iyo umuntu yicaye aravuga ati ikintu cya mbere ni uko aya mateka atagomba kuzongera kugira gute kubaho niyo ntego urumva nimba wowe wicara hasi ugashaka ibintu bisenya igihugu uri n'umwana muto ugishaka kuzamuka isebye ku giti cyawe ako wisebye igihugu n'abanyarwanda n'abagituye kubera ko twebwe nta kibazo dufite twe kiratugaburiye cyaratwonkeje cyaradukujije aho tugeze ni igihugu njyewe namenye ubwenge wenda natangiye gutora njyewe Perezida Kagame niwe muntu wa perezida natangiye kubona imyaka yo kujya gutora ariko njyewe buriya ntakubeshye pe nshobora kumara umwaka nta matora ndajyamo nkamara n'undi ntanazi ngo habaye gute kuko nakubwiye ko ibintu bya politike nabizi ariko iyo hagezeho umunsi wo gutora perezida ndavuga nanjye iryo jwi ndarishyiraho ntago yagenda ntarishyizeho kubera yuko nzi neza mpa agaciro mpa agaciro umwanya mpa agaciro ibyo yadukoreye sibyo mpa agaciro igihe ubwo rero bivuze ngo wowe banze umuvugire nka bibiri nabanze nawe amvugire nka bibiri RPF yadukoreye hanyuma oya mwegere uyu ni umufana wa APR ukomeye cyane nabazaga ngo ikintu kimwe mu byubahiro byanyu vuga ibintu ubyihagazeho bivuga gake nk'umuzayirwa cyangwa nk'umu sibyo vuga ngo RPF yakoze ibi nibi bigenze gutya na gutya yadukuye mu icuraburindi hari abantu batabizi hari abatabizi ubwo bakakanye iki gihugu cyacu gifite amahoro ari nayo mpamvu nawe uri kwidegembya gutya waduteretseho kamera ni RPF yego yitaza kubaho ntabwo wari kuduteraho kamera bivuge rero bifite ku mutima bivanye ku mutima icyo navugaga cyo batura Rwanda ndetse n'abanyarwandakazi
mwibuke mwiyubaka nta kindi kintu yabivugiye yagiraga ngo amahanga ndetse n'ibindi n'abandi ari abo babirigi bavuga ngo ari abo barundi bavuga ari abo baki bavuga ndetse n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu buravuga ngo urubyiruko muherereye uriye ko mutavuga ndabamenyesha ngo njye nitwa Nyabugogo ni wa mukunzi wanyu ni wa mufana wa peri aho muri namwe muvuge abanyakubahwa barabyemeye muvuga bavuga kuri Twitter mubazimye bafite umunwa natwe dufite umunwa birasaba iki nta kindi umunwa kunywa amazi no kurya nta kindi ibyo kurya turabifite turahinga hari ikindi nta kindi vuga ngo nyakubahwa perezida wa repubulika aho uherereye turakubaha yego sibyo wongereho ngo batura Rwanda aho muherereye muri inshuti zacu ikindi mwongereho ngo twarababaye ariko twaranababariwe twihanganira n'ibidashoboka ibyo byose byabaye n'ibyubaka kanya biri kutugaruka tubyibuka rero igituma tubyibuka nta kindi byadukomye mu nkokora ari nayo mpamvu urubyiruko ruri kuzamuka rugomba kubimenya kuko ibyo bintu utabivuga nabivuze cyane urubyiruko ati twe twararakaye nta muntu wadusenyera igihugu tureba tugomba kuvuga tugomba kuvuga kubera yuko igihugu cyacu cyavuye ahantu kure nta muntu utabizi n'abana n'abatari baravutse amateka barayazi ahantu twavuye ni mu icuraburindi rikomeye pe ariko icyo nagutangariza ni uko ababa bavuga baba bacecetse bibari mu mutima nta muntu uzongera gutuma abanyarwanda dusubiranamo yego ntawe uwo ni wo mwanzuro ni wo mwanzuro ntawe ntago bishoboka banabyibagirwe n'ayo mahanga yicara hasi akavuga bizarangirira ku munwa gusa kuko ubu ngubu kunze ubumwe tuzi icyo dushaka twaribohoye tuzi n'icyo dukeneye tuzi icyiza kuri twebwe tuzi n'ikibi nta muntu rero ushobora kongera kubeshya abantu ngo nimwongere mwicare hasi ngo mutemane ibyo bintu ntabwo bishoboka wavuga utavuga wakanga perezida wakanga inkotanyi wakanga igihugu cyacu muri rusange iyo unavuze ibyo ubundi uba wananze n'abanyarwanda muri rusange ntabwo ibyo bintu nta kintu bizamara nta na kimwe mama Bajo mva nkubwire rero ngeze amahirwe yo kubonana nyine n'umuntu wize ku kigo cyangwa ni nkaho mwiganye ubundi imyitwaro uko tugenda kose njya nkunda kubivuga abantu baba batubona buryo umuntu akunda wenda kumva ko yakinjira gutya ubundi mwamubonaga gute wenda uriya muhungu uriya muhungu rero aratunguranye yari wa muntu udakunda kuvuga cyane mu kigo nta tuntu tudasanzwe yagiraga ahubwo ibintu bigiye biza aho atangiye kubonera amafaranga aho atangiye kubonera amafaranga niho umuntu yatangiye kumva ngo urabona yagiye atsindira ibikombe byinshi agenda yamamara aho rero niho yatangiye kumva amafoto ye ku mbuga nkoranyambaga ngo yambaye ubusa ukabona araje ukajya ukabona kumva ngo ni umutinganyi amafoto ye yaraje ari kumwe n'abazungu simbizi nimba wewe warayabonye ariko ni ibintu bimazemo iminsi bivugwa byanagaragaye kuri social media n'ibifungo baravuga ngo yarafunzwe nubwo nta muntu wigeze ntago nigeze amenya ngo yafungiwe iki nta nubwo nigeze amenya ngo yafunzwe igihe kingana gute ariko n'icyo gifungo cyaravuzwe bivuze ngo ibyo ni ibintu byaje nyuma amaze kugera hejuru akaba rero ari nayo mpamvu kugeza iyi saha utwo tuntu twari nk'ikize urabona iyo umuntu atokowe kakanuka ngo mu jisho bakita ngo iki umuntu akarira akanyarira jisho twari nk'utuntu ngutwo ari kubaka kanya niho atangiye kugaragaza ishusho ya nyayo nubwo babeshya ngo nabamuguriye nta muntu wakugurira ngo uvuge biriya bintu nawe niyo waba uri mu bukene bukabije kandi we si n'umukene
ahubwo wenda ni icyari kimurimo Yego. kiri mu muntu nicyo kimwirukamo ariko azaganirizwa kandi ndamya nashidikanya yatangiye no kuganirizwa wenda ba hafi nimba kuko atarabikoreshejwe no kuba yayoba abantu ubugenzacyaha buzakurikirana ntawamenya impamvu yabikoze ariko ubundi baravuga ngo akari mu mutima ariko gasesekara ku munwa ntago wambwira ngo umuntu burya niyo bakubwiye ngo umuntu yasinze ahubwo bavuga ko burya umuntu yasinze ariho avugisha ukuri cyane buriya ijambo musinze akubwiye nshuti yanjye ahubwo menya ngo yari yarariguhishe none abonye imbaraga ararikubwiye buriya rero n'uriya ntago biri ari ibintu yatekereje umunsi umwe ahubwo ubu niho yabonye imbaraga zo kubisohora urumva binakuyeho binavuze ngo hari n'abandi bafite ibindi nkabyo mu mitima yabo ariko bibaye byiza babigumana mu mitima kubera yuko ntacyo byakubaka sosiyete nta nubwo tubyitayeho nta n'umwanya dufite wo kubyumva rwose reka tubwire abanyarwanda dukomeze kwibuka twiyubaka kandi nanone reka mbabwire njya nkunda guca uyu mugani abantu uriya amahoro arakwiye gukomeza kuba muri twebwe kandi tukaharanira kuyabamo tukanayaraga n'abana bacu tukirinda ibintu by'amashyari n'ibiki byose no kumva twarenzwe ukabona umuntu yarenzwe urashaka kumwigana dukomeze duharanire amahoro cyane cyane urubyiruko abari hanze batazi agaciro k'igihugu icyo nababwira kandi mbasabira Imana izabahishurira ibanga ryo kugira igihugu no gutura mu gihugu cyawe cyane rwose reka tugushimire Mama Baju sawa murakoze cyane abantu bakore subscribe kuri Mama Baju rero Imana ibahumure